Yeah. Listen, we're going to look nafatu samla karibu sana. Karibu sana. Ndio hao kabisa. Ndio mnaona vifaa vinaingia kabisa mno, ndio wakombozi wameingia. Watu walikuwa nabisha, tuna serikali imeingia ya Rwanda. Acha wewe, nimefanya unité special imeingia kabisa. Watu walikuwa nabisha, watu wameingia kabisa. Mimi mwenyewe niko hapa, naitwa Saad Al-Hamid Osama Ben Baltazar. Jeshi ya Rwanda imeingia, tuko hapa Majengo, wameingia kem kabisa. Watu walibisha, wakombozi wameingia. Jeshi letu tena halipo. Tangu jana waliingia jioni, hivi sasa kumekuwa suluhu, ukimya umeingia. Ndio hivyo basi, Mwenyezi Mungu atujalie amani inshallah. Ndio hao unaona raia naoshangilia kabisa, unawaona wao watu walibisha sana. Naona raia yenyewe inashangilia. Haiko na filme sasa. Anatoka. Karibu sana. Karibu sana. Ndio hao kabisa. Ndio mnaona vifaa vinaingia kabisa mno, ndio wakombozi wameingia. Watu walikuwa nabisha, tuna serikali imeingia ya Rwanda. Acha wewe, nimefanya unité special imeingia kabisa. Watu walikuwa nabisha, watu wameingia kabisa. Mimi mwenyewe niko hapa, naitwa Saad Al-Hamid Osama Ben Baltazar. Jeshi ya Rwanda imeingia, tuko hapa Majengo, wameingia kem kabisa. Watu walibisha, wakombozi wameingia. Jeshi letu tena halipo. Tangu jana waliingia jioni, hivi sasa kumekuwa suluhu, ukimya umeingia. Ndio hivyo basi, Mwenyezi Mungu atujalie amani inshallah. Ndio hao unaona raia naoshangilia kabisa, unawaona wao
wanatuharibisha sana. Naona raia yenyewe inashangilia. Le M23 a repris le terrain perdu, il menace à nouveau les localités, les villes de Saké et bien sûr de Goma. C'est donc un échec? Ils ne prendront pas Goma. Retenez-le, ils ne prendront pas Goma. Pourquoi? Mais parce que y aura une réplique de notre part. Mbere na mbere guverinoma y'u Rwanda yubaha icyemezo gifashwe na guverinoma y'ikindi gihugu icyo ari cyo cyose, ariko nanone nkuko nari ntanye bivuga ko ari ibintu bibiri. Hari ibyemezo bifatwa wagereranya n'ikibazo gihari cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo, ukibaza niba icyo cyemezo cyo gifashwe kugira ngo gikemure icyo kibazo cy'umutekano muke. Ibyo ngibyo rero wavuga yuko nta no kubishidikanyaho icyemezo nka kiriya ntago kiba kijya mu nzira yo gukemura ibibazo bihari. N'ikimenyimenye uyu munsi kuba guverinoma ya Kongo ivuze ati abakozi bari basigaye nibagende, ubwo n'abari Kinshasa abakozi ba ambasade y'u Rwanda abacu bari baravuye n'ubundi kubera umutekano muke. Ati abacu bari hano nabo nako ababo bari hano nabo nibatahe. Ni kiza gishyigikira cyangwa se cyunganira no muri cyemezo cyari cyarafashwe ubwo birukanaga ambasaderi w'u Rwanda. Nibyo nakubwiraga ntese ko birukanye ambasaderi w'u Rwanda agatanga ambasaderi zigakora zikorana nabo bakozi bahari, ikibazo cyarakemutse. Hari ibyemezo rero guverinoma ya Kongo yakunze gufata ibyemezo nakwita ibyemezo by'akataraboneka bitagize icyo bimara mu gukemura ikibazo, kuko impamvu z'ikibazo zirahari, zirazwi, zirasobanurwa, ariko ntago arizo bashingiraho bafata ibyemezo. Hari amasezerano u Rwanda rufitanye na Kongo mu guhahirana mu by'ubucuruzi, indege ya Rwanda yajyagayo, ibyo byose barabihagarika. No gufata ibyemezo rero mvuga nti by'akataraboneka cyangwa se byo kwerekana ko hari icyo ukora ariko bihabanye neza n'ikibazo gihari. Nkuko natangiye mbivuga rero, si icyemezo umuntu avuga ngo ni cyiza cyangwa se cyaba cyiza cyakwishimirwa yewe cyana kubahwa. Ntago mvuga ko kubaha ko twakanga kugishyira mu bikorwa, wanakishimira uvuga uti nibura iki cyemezo ko bafashe kiraza kugira icyo gikemura ku kibazo gihari. Icyemezo rero twacyumvise si u Rwanda rwagifashe, u Rwanda rwacyakira rukagishyira mu bikorwa, ubwo wenda n'ibizakurikiraho byo wenda hari ibindi bizaza nabyo ruzabyakira. Icy'ingenzi ni uko ahubwo guverinoma ya Kongo yatekereza kuvuga iti aho bigeze ibyemezo byose twafashe bisa naho tugaragaza ko u Rwanda rwo rukora amakosa, turubangamire, turwerekane uko hanze rutari, hari icyo byamaze. Ngira ngo icyo ngicyo nicyo cy'ingenzi. Niba ntacyo byamaze barakwiye gutekereza kuvuga atari ko bigeze ibyemezo dufata ntacyo bimara, dukwiye kwicara tukavuga tuti ahubwo none nitwiga ikibazo nyamukuru icyo ari cyo, nk'uko u Rwanda rukivuga, yaba ari ibyo babaza abarwana nk'abakongomani cyangwa se ibyo u Rwanda rubaza ku birebana n'umutekano warwo.